Niba uri umukristo ukaba uzi ko ugiye gusimbuka ino video, humura ntakiriho. Gusa niba ugiyandika, ngusomere uno murongo, kuko tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Ushobora kuba hari ikintu uri gucamo, ndabizi uri kugicamo, kuko nta muntu kuri iyi si udafite ibintu acamo: uburwayi se, kwangwa se, depression se, ibintu nk'ibyo, ndetse n'ibindi byinshi ntazi uri gucamo. Umva neza rino jambo, ntabwo rivuze ngo ibyiza, ahubwo byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Bivuze ngo bibi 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 byiza, byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ibyo bintu uri gucamo byose ni inzira runaka Imana ishaka kukunyuzamo kugira ngo ugere ku bintu byiza. Dawidi akimara kwimuka ngo abe umwami, ntabwo yahise aba umwami, ahubwo yarahizwe bikomeye, arwanya intambara zikomeye, baramuhiga, arahunga, aratsinda, ararwana. Ibyo bibazo yaciyemo nibyo byamuhaye ubushobozi bwo kumenya kurwana. Akiri umushumba mu w'intama, Imana yamushoboje kwica intare. Uko kwizera niko kwamukomeje gutuma yumva ko yanatsinda Goliyati. Ntabwo uzi ikibazo urimo gucamo none aha ngaha, ariko reka nkubwire kano kantu: ntabwo ushobora gufata igi ribisi ngo urirye, biba bimeze nabi. Ntushobora gufata urunyanya ngo ururire aho, nabyo biba bimeze ukundi kuntu. Ndetse ntiwafata n'igitunguru kibisi ngo ukirire aho. Ariko ibyo byose iyo ubivangiye hamwe ukabiteka, bivamo umureti mwiza sha uryoshye. Ibyo byose rero bikubaho, ibibi, amadepression, guhura n'ibibazo, n'Imana iri kugenda ibivangira hamwe, izabikuramo ikintu cyiza kizagukuramo umuntu ukomeye. Imana irimo kugukora neza, irimo utu tubazo twose uri guhura natwo ni ishuri Imana iri kukunyuzamo kugira ngo igukarage neza, izagukuremo umuntu ukomeye ushyitse, uzabasha kubivuga neza ufite ubuhamya. Muri ibyo ngibyo bavuze ngo turi ubuhamya bugenda. Bivuze ngo ibyo twaciyemo kera, ushobora gusanga wari ibyo urimo gucamo ubu ngubu ni ubuhamya bw'ejo hazaza. Nibyo bizagukomeza, bikongera kwizera kwawe, ndetse bikanakongerera imbaraga muri Kristo Yesu. Ndagira ngo mbwire ngo rero ntucike intege, wumve ko Imana iri kumwe nawe, kandi ibibi bibi byiza byose bifatanyiriza hamwe ku bakunda Imana kuzana ibyiza. Rero ntucike intege, ntutinye, Imana ntiyakwirengagije, ahubwo iracyafite amaboko yo gukora. Ibyo iri gukora ni ubuhamya bw'ejo uzatanga bw'imirimo Imana yakoze ku buzima bwawe. Wowe komeza ushikame, ntucike intege. Shalom.